Mbahaye ikaze mwese mukurikirana Zeyipafo TV. Murabyibuka neza ko hashize ibyumweru bigera hafi kuri 2 polisi y'u Rwanda ndetse n'izindi nzego bakomeje kugenda bamena inzoga zitujuje ubuziranenge, cyane cyane inzoga zirimo ikinyabutabire cya ethanol. Izi nzoga bikaba byaragiye bitangazwa ko zangiza ubuzima bw'abantu, dore ko byavugwaga ko abasaga 50 bagize gutya bagahitanwa n'izi nzoga, ndetse abandi bakaza gukuramo ubumuga burimo kuba batabona cyangwa se ubumuga bwo kuba amaso yabo yarangiritse akaba atakireba. Ejo rero, ku munsi w'ejo hashize, tariki 18 z'uku kwezi, nibwo polisi yagize gutya igatangaza impamvu inzoga zo mu ruganda rwa Nyirangarama cyangwa se uruganda rwa Entreprise Urwibutso, yaje kumenyekana ku mazina ya Nyirangarama, rw'uriya mugabo mukunda kubona cyane witwa Sina Gerard, impamvu inzoga zo muri uru ruganda z'urwagwa ndetse zitari zirimo iki kinyabutabire cya ethanol, impamvu zagize gutya nazo zikaza kumenwa. Murabyibuka ko abenshi bavugaga ko inzoga zariya zose ngo zagize gutya zikaza kuba zimenwa, bamwe bakanavuga ko nyiri uruganda afunze, ariko amakuru ahari ni uko uru ruganda ntabwo rwigeze rufungwa, ahubwo igihari ni uko bakuye ku isoko inzoga zirimo inzoga z'akarusho, ni inzoga zikoze mu bitoki ndetse n'amasaka, n'urwagwa n'ubundi rusanzwe rukorwa nk'uko umuzi urwagwa barukoraga, nazo niko bazikoraga. Icyo twakubwira rero ni uko urwagwa rw'akarusho ari kimwe mu binyobwa bisembuye biherutse nabyo kuba bikurwa ku isoko ry'u Rwanda, nyuma y'uko hakoze isuzuma ry'ubuziranenge bakaza gusanga bitaryujuje. Ihagarikwa ku isoko rero ry'ibinyobwa byiganjemo ibishyirwamo ikinyabutabire cya ethanol ryakozwe nyuma y'uko izizi nk'ibyuma nazo zigize gutya zigahagarikwa, ndetse bakaba baratangazaga ko zagize ingaruka zikomeye ku buzima bw'abantu twababwiye haraguru. Mu gihe rero hakomeje kugaragara iyangizwa ry'inzoga z'ibyuma, kuri uyu wa mbere tariki 18 Kanama 2026, mu mudugudu wa Tare, ni hariya mu kagari ka Nyirangara mu murenge wa Bushoki mu karere ka Rulindo, naho haje gukorwa icyo twakwita nko kwangiza izi nzoga, aho bivugwa ko litiro zigera ku 26,000 by'urwagwa rw'akarusho byaje kuba bimenwa, birangizwa. Urwagwa rero rw'akarusho akaba ari kimwe mu nzoga zengwa mu bitoki, nazo zafatiwe icyemezo cyo gukurwa ku isoko, gusa zo ntizashyirwagamo ikinyabutabire nyine nk'uko twaje kuba tubibabwira cya ethanol. Mu gihe rero ngo hakorwaga igenzura ryahaje kugaragaza ko izo nzoga zitujuje ubuziranenge. Umuvugizi rero wa polisi hariya mu ntara y'Amajyaruguru, CIP Ngirabakunzi Ignace, akaba yaravuze ko kwangiza izi nzoga byaje bikurikira ubugenzuzi bwakozwe n'inzego zirimo izishinzwe ubugenzuzi. Akaba yaraje rero akavuga ati: "Basanze hano hantu hari ibyo hatujuje mu gutunganya ibyo binyobwa, basanga ko uburyo bitunganywamo bushobora kuba byagira ingaruka ku buzima bwa muntu." Yavuze ko kwangiza rero izi nzoga bijyana no guha imburizi cyangwa imburire, ko harimo kuburira ubuyobozi bw'uru ruganda rwa Sina Gerard ngo bukosore amakosa yagaragaye mu gutunganya uru rwagwa. Icyo tutaramenya aha ngaha rero, nimba Sina Gerard nyuma y'uko habayeho kuba wenda bakosora ibyo basanze batujuje, ntabwo tujye tumenya nimba ashobora kuba azongera agasaba izi nzoga ko zasubizwa ku isoko nyuma yenda yo gukosora. Ibyo basanze ruriya ruganda rutujuje birimo ibigendanye n'isuku muri rusange. Umuvugizi rero wa polisi hariya mu majyaruguru, mu ntara y'Amajyaruguru, akaba avuga ko ubugenzuzi bwakorewe mu ruganda bwarebye ibintu bitatu by'ingenzi, birimo kureba niba uwo muntu akora mu buryo bukurikije amategeko, niba afite ibyangombwa bimwemerera gukora kandi bijyanye n'igihe. Ati: "Icya kabiri ni ukureba ko ibyo akora bikorana isuku. Icya gatatu ni ukureba niba ibyo ashyiramo ari ibintu byemewe byajya mu nzoga." Izi mpamvu rero eshatu zaje kuba zikorwa mu bugenzuzi bwakorewe ruriya ruganda rwa Entreprise Urwibutso ya Sina Gerard, bakaza kureba kuri izi nzoga z'inzagwa, biza kurangira banazihagaritse. Izari ziri ku isoko zimwe barazifata, barazikusanya, zikaba zarangirijwe hariya mu ntara y'Amajyaruguru. Guverineri w'intara y'Amajyaruguru we akaba yitwa Maurice Mugabo wa Gahunde, avuga ko kwangiza ibi binyobwa kandi bigamije gusigasira ubuzima bw'abaturage. Ati: "Ni uburenganzira." Ati: "Ni ubugenzuzi buzahoraho, tukamenya ko n'ibi byengwa hirya no hino n'inganda zacu nabyo byujuje ubuziranenge, ariko ikigamijwe ni ubuzima bwiza ku baturage bacu." Nkaba nakubwira rero ko ku munsi w'ejo litiro zisaga 26,000 arizo zangirijwe hariya mu ntara y'Amajyaruguru, mu karere ka Rulindo. Kandi nkaba nakubwira yuko uru ruganda rudafunze nk'uko abantu benshi bakomezaga kumva bamwe babivuga, ahubwo icyaje gukorwa ari ugukura ku isoko izi nzoga zirimo akarusho z'urwagwa, akaba ari inzoga bahamya ko ikintu cyatumye bazikura ku isoko ari isuku babonye zikoranwa, ngo dore ko hari ibyo uru ruganda rutari rwujuje mu bigendanye n'isuku mu bakora izi nzoga. Akaba ariyo mpamvu rero twebwe twakomeje kwibaza niba se nyuma y'uko bikosoye, iyo suku ikaba yazanwa mu ruganda, nimba bashobora kuba bazabemerera wenda zikaba zagaruka ku isoko. Ni ikibazo turimo twibaza, wenda ariyo tuzabona gisubizwa. Abantu benshi rero bakaba bakomezaga kwibaza icyo kintu. Gusa reka tutegereze turebe ikigiye kuba gikorwa nyuma y'uko uru rwego rwa polisi, urwego rw'ubuyobozi bw'intara y'Amajyaruguru, RIB n'abandi bagize gutya bakifatanya n'abaturage mu kwangiza izi nzoga zageraga kuri litiro 26,000. Byumvikane ko no mu gihugu ahandi hose ziri nazo zigomba kuba zangizwa, bitewe n'uko ntabwo zemewe, nazo zakuwe ku isoko, ntizemewe. Ubwo rero ngayo nguko, mwakoze kwana natwe. Andi makuru nk'aya n'andi menshi agiye atandukanye ni mu mwanya mutoya hano kuri Zeyipa TV.